Ntabwo turi nk'abareyo. Abonye yuko abareyo abakinnyi babo bajya ntabwo barya. Ntabwo barya. Ubonye uriya rutayizamu. Online turagushimiye wowe udukurikiye kuri Future TV Rwanda Online. Ngira ngo uyu munsi yari match Mekal hamwe hagati ya Marine FC ndetse na APR FC. Twakiriye hano umufana ukomeye bita Gacuma. Gacuma, bite byawe? Bahita Gacuma Gikoni International. Ndabona wabyambariye rero waje kuri uyu munsi. Ndabona nambaye nk'umusirikare nyine. Gacuma mbese urabona stade ukuntu yuzuye. Reba umufana uhari, urebe kuri match ya Kiyovu noneho. Wabonye Kanyarwanda out. Yego. Urabona umunyamahanga ameze neza. Umunyamahanga ameze neza. Abonye yuko abareyo abakinnyi babo bajya ntabwo barya. Ntabwo barya. Ubonye uriya rutayizamu, uriya ubonye ba picu, ubonye mbese nta mukinnyi n'umwe ubonye wese utakoze. Umutoza urabona ko ari umuhanga. Nta mukinnyi n'umwe w'umuswa urimo. Urabona noneho kuri match ya Rayon Sports ni ikirori. Kiyovu yo noneho yo ni ukuyishyingura mu Bugesera. Iriya stade izuzura, no hasi huzure, no mu kibuga nimba bazajyamo sinamenya. Gacuma, urabona abanyamahanga hari icyo bongereye kuri match murimo gukina zindi se, cyangwa n'ubundi n'abanyamahanga urabona ko hari igihe bizagera bagacika intege? Urabona umunyamahanga, urabona yuko nibwo baje, ntabwo baramenyerana n'abana b'abanyarwanda, ntabwo baramenyerana ba Mburega n'abandi n'aba Prince, ariko urabona yuko aricyo azakora. Urabona umukino wakweretse, urabona ari umukino umeze ute Gacuma? Sha ni ibyishimo mbese. Kuri Super Cup urabona uzatwara kiriya gikombe? Urabona celebration ya Cristiano, ya Cristiano. Shampiyona y'umwaka utaha urabona izaba imeze ite kuri wowe rero ugereranyije n'abanyamahanga? Nta muri Somalia ni ukwisezerera, ni ukwisezerera idakozemo, ni ukwisezerera idakozemo. Noneho Piramide yo noneho ni ibindi bindi, natwe turashaka amatsinda. Murashaka amatsinda. Umurozi twaba dufite yaragiye, birangiranye na 2022, 2023 na 2024. Urabona yuko umufana wese utarazaga kuri stade, urabona noneho stade yuzuye. Gacuma, dushyireho kamurari kugira ngo Reka.